aho twari dutuye hariya hitwa mu Kiranzi niho Fred Rwigema yavukiye, naho kuri iyo nzu n'urutoki n'inturusu, ariko aho hose ni isambu yacu ukungana. Fred Gisa Rwigema ni umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye mu mateka y'u Rwanda. Izina rye ryubashywe cyane kubera ubutwari, ubwitange n'urukundo yakundaga igihugu cye. Nubwo ubuzima bwe bwabaye bugufi, ibikorwa yakoze byagize ingaruka nziza zikomeye ku Rwanda ndetse no ku Banyarwanda. Fred Gisa Rwigema yavutse ku itariki ya 10 Mata 1957. Avukije Yumba house ari komini ya Musambira. Ubu ni mu murenge wa Nyamiyaga ho mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Akaba avuka kuri Anastase Kimunyo na Gatayina Mukandirima. Yavukiye mu muryango w'Abanyarwanda bari bafite ubuzima busanzwe, ariko ubuzima bwe bwaje guhinduka cyane akiri muto kubera amateka y'u Rwanda icyo gihe. Mu 1959 igihugu cyahuye n'imvururu n'ivangura byatumye Abanyarwanda benshi bahunga igihugu. Umuryango wa Rwigema nawo wahungiye muri Uganda, ari naho yakuriye. Kubaho mu buhungiro ntibyari byoroshye. Fred yakuriye mu buzima bugoye, aho yabonaga uko Abanyarwanda babayeho badafite igihugu cyabo. Ibi byamuteye kwiyemeza kazaharanira ko Abanyarwanda bagira uburenganzira bwo gusubira mu gihugu cyabo no kubaho mu mahoro. Nubwo yari mu buhungiro, Rwigema yari umwana uzi ubwenge kandi ukunda kwiga. Yari afite indangagaciro zo gukunda abantu, kubaha no kugira umutima wo gufasha abandi. Abamuzi bavuga ko yari umuntu woroheje, uganira neza kandi wakundwaga n'abantu benshi. Mu mwaka w'1960 we n'ababyeyi be bahungiye muri Uganda, bajya mu nkambi ya Shungerezi mu karere ka Nkore, nyuma y'ubugizi bwa nabi no kumenesha Abatutsi n'igice kimwe cy'Abanyarwanda mu cy'ubutegetsi bw'icyo gihe bwise impinduramatwara yo muri 59. Yabanjirijwe n'urupfu rw'umwami Mutara wa III Rudahigwa n'iyirukwa ry'ingoma ya murumuna we Kigeli Ndahindurwa. Fred Gisa Rwigema amaze kurangiza amashuri yisumbuye muri Uganda mu 1976, yagiye muri Tanzania yinjira mu barwanyi bitwaga Front for National Salvation, inyeshyamba zari ziyobowe na Yoweri Museveni. Mu mpera z'umwaka w'1976 Rwigema yafashe inzira yerekeza muri Mozambique, yinjira mu barwanyi ba Frelimo, inyeshyamba zahaniraga kuzavana Mozambique mu maboko y'abakoloni b'Abanyaportugal. Mu mwaka w'1979 Rwigema yinjiye mu barwanyi ba Uganda National Liberation Army, bafatanya n'ingabo za Tanzania gufata Kampala, bahirika ubutegetsi bwa Idi Amin Dada wahise ahunga igihugu muri Mata 1979. Rwigema yaje kwifatanya n'abarwanyi ba Museveni National Resistance Army, barwanaga mu buryo bwa kinyeshyamba bitaga Uganda Bush War, bwari bugamije guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote. Icyo gihe ndetse nibwo Rwigema yarwanye bwa mbere ari kumwe n'abaje kuba abasirikare bakuru ba FPR Inkotanyi, barimo Paul Kagame, James Kabarebe n'abandi baje gufatanya mu rugamba rwo kubohora u Rwanda no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nyuma y'uko igisirikare cya National Resistance Army gifashe ubutegetsi muri Uganda mu mwaka w'1986, Rwigema yagizwe minisitiri wungirije w'ingabo, akomeza no kugaragara mu bikorwa byo gutsimbura burundu abarwanyi ba leta yatsinzwe bari bagihanyaza mu majyaruguru ya Uganda. Fred Gisa Rwigema ni umwe mu barwanyi 27 bari bayobowe na Yoweri Kaguta Museveni, wagiye mu ishyamba mu 1981 gutangiza urugamba rwo kurwanya Milton Obote n'ishyaka rye rya Uganda People's Congress. Bashingwaga kwiba amatora yo mu 1980 bagatsinda Democratic Party ryariwe na Paul Kawanga, na Uganda Patriotic Movement ryariwe na Yoweri Museveni. Mu 1985 Fred Gisa Rwigema yaramaze kuba umwe mu bayobozi bakomeye mu gisirikare, ndetse igihe ingabo za National Resistance Army za Museveni zari zimaze guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote,
Fred Gisa Rwigema yari umwe muri batatu bahoze ari abayobozi b'inyeshyamba bashyizweho ku buyobozi bukuru bwa National Resistance Army. Iki gihe nibwo Fred Gisa Rwigema yambitswe ipeta rya Major General, aryambikirwa rimwe n'umuvandimwe we Museveni Salim Saleh na Eri Tumwine, mu gihe Museveni we yahawe ipeta rya Lieutenant General. Fred Gisa Rwigema yamenyekanye cyane nk'umuyobozi w'igisirikare wakundwaga cyane n'abo yari akuriye, by'umwihariko icyubahiro cye nk'umurwanyi wo ku rwego hejuru agikesha kuba mu ntambara yarwanye nta byaha by'ubugizi bwa nabi yigeze abarizwamo mu rugamba rwo gutsimbura burundu abarwanyi ba Milton Obote mu bice by'amajyaruguru n'uburasirazuba bw'amajyaruguru ya Uganda. Rwigema yakundaga umupira w'amaguru cyane, akaba yari umufana w'ikipe ya Villa yo muri Uganda, aho atajyaga asiba kujya kuyireba ikina muri stade igihe cyose yabaga ari muri Kampala. Tariki ya mbere Ukwakira 1990, Rwigema niwe wari ku ruhembe rw'urugamba rwo kubohora u Rwanda, ayoboye abasirikare b'inkotanyi bateye binjiye mu majyaruguru y'u Rwanda. Ariko bukeye bwaho nibwo yatabarutse nyuma yo kurasirwa ku rugamba afite imyaka 33 y'amavuko. Fred Gisa Rwigema yashakanye Jeannette Rwigema, amusigira abana babiri aribo Eric Gisa Rwigema na Teta Gisa Rwigema. Nyuma y'itabaruka rye yasimbuye ku buyobozi bw'ingabo za RPA na Paul Kagame wari ufite ipeta rya Major, ayobora urugamba kugeza ku ntsinzi yo ku itariki ya 4 Nyakanga 1994, ari nabwo inkotanyi zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Major General Fred Gisa Rwigema yubatswe nk'imwe mu ntwari zikomeye z'igihugu. Umubiri uruhukiye mu rimbi ry'intwari Remera mu mujyi wa Kigali hafi ya Stade Amahoro. Fred Gisa Rwigema yasize umurage ukomeye cyane, ari ubutwari, gukunda igihugu no kwitangira abandi. Yabaye icyitegererezo cy'urubyiruko n'abayobozi bose. Nubwo ubuzima bwa Fred Gisa Rwigema bwari bugufi, izina rye rizahora ryibukwa mu mateka y'u Rwanda. Yarwanye atizigamye, yitangira igihugu cye, kandi agaragaza ko umuntu umwe ashobora guhindura amateka y'igihugu. Fred Gisa Rwigema ni intwari itazibagirana, kandi urugero rwe ruzakomeza kuyobora ibisekuru bizaza. Twibuke twiyubaka.